Ni munsi rero ngiye kugana ku ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya mbere uhera ku murongo wa mbere. Ijambo ry'Imana rura ari ryiza, rura rikangura, rura yigisha umuntu inzira. Kadusome ijambo ry'Imana. Ijambo riratubwiye ngo ijambo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi n'ahagarare mu nzira z'abanyabyaha. Niyicarane n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira kandi amategeko ye niyo yibwira. Ku manywa na nijoro uwazabana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo igihe cyacyo. Ibibabi byacyo nibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Jambo yatubwiye ngo yarwo ndakurikiza imigambi y'ababi nicaye n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira amanywa na nijoro. Uwazabana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo igihe cyose. Ngo ibibabi byacyo ntabwo byuma. Impamvu ibibabi bituma ni uko yashoreye mu mugezi, ni uko afite aho icyo giti gifite ahantu gishorera, gishora mu ijambo ry'Imana. Jambo yatubwiye ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Ngo ababi ntabwo bamera batyo, ahubwo abahana n'umuntu amutumuka. Rero twumva ijambo ry'Imana buri munsi. Imana itwohereza abigisha batandukanye batubwira ijambo ry'Imana. Mureke dusenge Imana, Imana iturinde natwe ntituzaze mu babi, ariko ahubwo tuzaze mu bantu bumva ijambo ry'Imana kandi bakarishyira mu bikorwa. Ko ijambo yatubwiye ngo hari umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nicaye n'abakobanyi, nicaye n'abanegurana, nicaye n'abasenyana. Hari igihe abantu bicara muri gurupe bagasenya mugenzi wabo, bagatangira kumuvuga ubuzima bayemo n'aho bamufashije ngo bamukuremo, ahubwo rero bamufasha kumusenya. Imana ibyo ntabwo ibyishimira. Niba ufite mugenzi wawe icyo umurusha, mufashe kandi umufashe. Jambo ry'Imana ngo ukuboko kumwe ni gutanga, ukundi ni kuzabimenya. Niba utanze ikintu ukagira umuntu ugihereza, ntugende uvuga ngo uriya muntu njye umutunze, njye umugaburira, njye umufasha muri ubu buzima. Oya, kuko ijambo yavuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nicaye n'abakobanyi. Ba bantu bakobana nyirirwa bavugana muri karitsiye, basebanya, bavugana, bavuga ubuzima bwa bagenzi babo. Niba mugenzi wabo adafite ubuzima bwiza, aho kugira ngo bamufashe, bamutere inkunga y'amasengesho, ahubwo bakamwicara bakamuvuga. Ntabwo ibyo ijambo ry'Imana ribyemera. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Kandi ijambo rivuze ngo ntusebye mwene so, kuko ntumusebye. Ntugambane mwene so, ntumugambanire. Mwene so nimba ahuye n'ikibazo, nimba udashobora ikintu wamufasha, nimba utashobora kumugaburira, nimba nta mafaranga ufite ngo umufashe, ariko uzamure n'isengesho. Umwingingira Imana. Nimba Imana itagukoresheje yakoresha n'undi, ariko ugende umusebya ngo uvuge ubuzima bwa mwene so ko abayeho, wirirwa ugenda ushyushya inkuru z'abatura. Oya, ntabwo ibyo ngibyo Imana ibikora. Nimba urakurikirana ijambo ry'Imana umeze gutyo, wumve ko nawe uri kwishyira mu kaga. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana aho ritujyana turigenderemo ridukuze. Ku ijambo rivuga ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge. Ntabwo amasaha tukiri abacu ngo twirirwe mu rukozasoni, twirirwe mu magambo dushyushya inkuru z'abaturanyi. Hoya, ijambo rivuze ngo umuntu wishimira amategeko y'Imana icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Ubuzima bwose azacamo ntabwo azaba n'ibigeragezo ngo avuze induru, kubera ko afite aho yashoye imizi, afite umwihanganisha, afite ijambo rimuhumuriza kandi rimwihanganisha. Mureke dukunde ijambo ry'Imana. Nibwo buhanuzi butavangiye. Iyi minsi ya none turashaka ibitangaza by'ubuhanuzi. Umuntu yakubeshya, ariko iri jambo rurisoma rizajya rikubara, rigushyitsa, rizubaka ubuzima bwawe, rizahindura amateka y'ubuzima bwawe. Turacyari mu ijambo ry'Imana, tuboze gusoma Zaburi ya mbere. Ariko nahangaha nagira ngo yose tuyungikanye, twumve icyo amagambo y'Imana atubwira. Aha naho ni muri Zaburi 128 hari ijambo rivuga ngo hahirwa uwubaha Uwiteka wese akagenda mu nzira ze, kuko azatungwa n'imirimo y'amaboko ye. Uzajya wishima, uzahirwa. Umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane. Mu kirambi cy'inzu yawe abana bawe bazaba nk'uduti twa elayo. Mwumvishe umuntu ubaha Imana
Mwumvisha umuntu uzagendera mu ijambo ry'Imana ukazabaho. Mwumvisha umuntu uzagendera mu ijambo ry'Imana uko rivuga. Jambo ratubwiye ngo hahirwa uwa uwiteka wese. Akagenda mu nzira ze. Ijambo se ngo hahirwa uwa uwiteka wese. Ubuzima bwose waba urimo. Aya masaha ari mu buzima bwiza utunze. Bigaragara abantu bose ko babona kuri umutunzi mu bantu, ariko gerageza no mu gutunga kwawe mu by'Imana yakugejejeho ushyiraho kubaha Imana. Kubera ko ibyo watunga byose muri iyi si hatarimo kubaha Imana nta kintu bimaze. Kintu cya mbere, ijambo rya mbere ni ukubaha Imana. Ijambo yatubwiye ngo hahirwa ubaha Uwiteka wese akagenda mu nzira ze, kuko azatungwa n'imirimo y'amaboko ye. Imirimo y'amaboko yacu izadutunga, tuzakora cyose kizakubera cyiza. Wacuze urusenda uzahumurizwa, uzakubera rwiza uzunguka. Imana izaguha kunyurwa, iguhe gutuza. Ibyo wabonye bikunyure kubera ko washye Uwiteka. Ariko nutuba Uwiteka, amafaranga yose uzagira nta kunyurwa uzagira, nta munezero uzagira. Uzajya wishima, uzahirwa. Umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane. Urumva umugore wawe azamera neza. Azamera nk'umuzabibu kuko wubashye Uwiteka, kubera ko wagendeye mu mategeko y'Imana, kubera ko utifatanyije n'abakobanyi, kubera ko utifatanyije n'abanegurana. N'umugore wawe azahirwa, azamera neza. Abana bawe bazaba nk'uduti twa Elayo. Abana bawe bazagira umugisha, baziga, bazatsinda kubera ko wubashye Imana. Abana bawe ntabwo bazajya mu biyobyabwenge kubera ko wubashye Imana. Ntabwo abana bawe bazakunanira. Abana bazahirwa kwa kubashya Imana. Aya masaha uravuga se mutari kuri kubivuga. Abana banjye nubaha Imana bakaba bari kuri muri ibi ngibi. Hoya mbe bare kubasengere. Nubwo aba batanye bari mu nzira mbi, bona batari mu nzira z'Imana. Ariko Imana wizeye, nibona yuko uri gusenga wingingira abana bawe, Imana abana izabaha umugisha. Jambo ratubwiye ngo umugore wawe azahirwa, azamera neza. Abana bawe bazamera nk'uduti twa Elayo. Imana izakugira neza. Hari igihe twumva ijambo ry'Imana, ariko nubwo dusoma ijambo ry'Imana, ariko hari n'ibindi ducamo. Ushobora kurisoma umugore wawe akabanza akakunanira, ariko ushobora kuba ufite ishuri ry'umugore wawe akunanira, kandi ijambo rivuze ngo umugore wawe azamera neza. Ariko Imana igira ngo ikwigishe uwo mugore wawe ejo Imana izamuhindure. Ushobora kuvuga ko ndikumva ijambo ry'Imana rivuga ngo abana banjye bazamera neza, kandi abana banjye bakaba barananiye, bimeze gute? Ariko abana bakomeze ubasengere, ubatongere Uwiteka. Iyi Imana yabaguhaye ugendere mu nzira zayo. Uyu bwati Imana kuri kina kigendera muri ibi ngibi, kora gikora ibi ngibi, kuki abana banjye bameze gutya? Imana ni umubyeyi, ejo abana bawe zabagarura kandi usange bari mu murongo mwiza. Mureke dusenga Yesu ataduteza ibigeragezo, akaduteza intambara, kaguteza urugo rwawe. Imana yange izaguha urugo rwiza, ugasanga urugo rwawe rubayemo ibintu byo kuzenguruka. Ariko mureke twubahe Imana nk'uko ijambo ribivuze ngo ari umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Mwumvisha umuntu ibintu azahura nabyo ni byiza, azabona imigisha, cyazakugeza kizamubera cyiza. Ariko hasi ijambo ryavuze ngo ababi ntabwo bamera batyo, ahubwo babana n'umuntu utumuka, babandi bagambana, abandi bakora ibibi, ntabwo bamera batyo. Mureke dusome ijambo ry'Imana kandi turikunde. Ijambo narifite ni iryo, Imana iduhane umugisha. Murakoze.